Isura ya 79 yitiriwe abashikanuza, yahishuriwe Imaka, igizwe n'imirongo 46. Bismillahirrahmanirrahim. Ku izina rya Allah nyirimpuhwe nyirimbabazi. Wannazi'ati gharqa. Ndahiye abamarayika bashikanuza roho z'abahakanyi n'ubukana buhambaye. Wannashitati nashta. N'abamarayika bakuramo roho z'abemera bitonze. Wassabihati sabha. N'abamarayika bogoga ikirere bihuta batwaye izo roho. Assabiqati sabqa. N'abamarayika bihutana ubutumwa babuzaniye intumwa za Allah ku isi. Almudabbirati amra. N'abamarayika bashyira mu bikorwa ibyo bategetswe. Yawma tarjufu arrajifa. Umunsi impanda izavuzwa maze isi n'imisozi bigatigita bikabije. Tatba'uha arradifa. Umutingito wa mbere uzakurikirwa n'undi mutingito. Qulubun yawma idhin wajifa. Uwo munsi imitima ya bamwe izaba ifite ubwoba n'agahinda. Absaruha khashi'ah. Ndetse n'indoro yabo izaba yaciye bugufi kandi isuzuguritse. Yaquluna a inna lamarduduna fil hafirah. Bajyaga bavuga bati, ese mu by'ukuri tuzasubizwa mu buzima twahozemo? أإذا كنا عظاما نخرة. Ese niyo twaba twabaye amagufa ashangutse? قالوا تلك إذا كرة خاسرة. Rwose ukugaruka kwacu ku isi kwaba ari igihombo. فإنما هي زجرة واحدة. Mu by'ukuri hazabaho indi mpanda izavuzwa rimwe gusa. فإذا هم بالساهرة. Icyo gihe bazisanga imusozi bongeye kuba bazima nyuma yo gupfa. هل أتاك حديث موسى. Ese inkuru ya Musa yakugezeho? إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. Ubwo Nyagasani wawe yamuhamagaraga ari mu kibaya gitagatifu cya Tuwa agira ati, اذهب إلى فرعون إنه طغى. jya kwa Farawo kuko rwose yarigometse. فقل هل لك إلى أن تزكى. Umubwire uti, ese ushobora kwiyeza ukareka ibibi? وأهديك إلى ربك فتخشى. Maze nkakuyobora kwa Nyagasani wawe kugira ngo umutinye. فأراه الآية الكبرى. Nuko Musa amwereka igitangaza gihambaye. فكذب وعصى. Ariko Farawo yarahinyuye aranigomeka. ثم أدبر يسعى. Maze atera umugongo akataza ashishikariza abantu be kudakurikira Musa. فحشر فنادى. Nuko akoranya abantu bavuga mu ijwi riranguruye. فقال أنا ربكم الأعلى. Agira ati, ni jye Nyagasani wanyu w'ikirenga. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. Bityo aramuhana by'intangarugero kubera icyaha cya nyuma yakoze n'icya mbere. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Mu by'ukuri muri ibyo harimo isomo kuri buri wese utinya Allah. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. Ese yemwe bantiremwa ryanyu niryo rikomeye, cyangwa ikirere Allah yubatse nicyo gikomeye? رفع سمكها فسواها. Yazamuye igisenge cyacyo maze aragitunganya.
وأغطش ليلها وأخرج ضحاها ijoro ryacyo rigira umwijima amanywa yacyo arayakesha والأرض بعد ذلك دحاها nyuma y'ibyo arambura isi أخرج منها ماءها ومرعاها ayisohoramo amazi yayo n'inzuri zayo والجبال أرساها anashimangira imisozi متاعا لكم ولأنعامكم kugira ngo bibagirire akamaro mwe n'amatungo yanyu فإذا جاءت الطامة الكبرى ariko igihe icyago gihambaye kizaza يوم يتذكر الإنسان ما سعى umunsi umuntu azibuka ibyo yashyizemo umuhate وبرزت الجحيم لمن يرى umuriro wa jahanamu ukagaragarizwa buri wese ureba فأما من طغى ubwo wa wundi wigometse وآثر الحياة الدنيا maze agahitamo ubuzima bwo kuri iyi si فإن الجحيم هي المأوى mu by'ukuri umuriro wa jahanamu uzaba ubuturo bwe وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى ariko wa wundi watinye kuzahagarara imbere ya nyagasani we akanabuza umutima we kurarikira ibibi فإن الجنة هي المأوى mu by'ukuri ubusitani bwo mu ijuru buzaba ubuturo bwe يسألونك عن الساعة أيان مرساها abahakanyi barakubaza yewe muhamadi ku bijyanye n'igihe imperuka izabera فيما أنت من ذكراها nta bumenyi ufite bwo kugira icyo uyivugaho إلى ربك منتهاها ubumenyi bwayo bwihariye nyagasani wawe إنما أنت منذر من يخشاها ahubwo we muhamadi nta kindi uricyo uretse kuba umuburizi w'abatinya umunsi w'imperuka كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها umunsi bazawubona bazamera nk'aho babaye ku isi ikigoroba kimwe cyangwa igitondo kimwe